ubwo abatoza bombi birumvikana buri umwe yari yateguye abakinnyi be yifuza gukoresha mu mukino. Nta cyatunguranye cyane kuri lineup y'u Rwanda, kuko mu byagaragaraga harimo umugabo umwe witwa Steve Rubango kari wagaragaje intege nkeya mu mukino wa Libya. Ubwo icyari gihari ni ukureba ko Casemiro wenda yakoze imyitozo neza ashobora kuza kuba yamusigariraho akahagarara muri Mediana agafatanya na Jihad. Ubwo yari Ntwari Fiacre wari wambaye nimero imwe yari mu izamu. Mborenga afite na nimero 16 yari ari ku ruhande rw'iburyo, nimero 20 niyo mugabo Claude ari ku ruhande rw'ibumoso, nimero 5 Ange Mutsinzi ndetse na 12 Manzi Thierry bano mu mutima wa defense. Imbere yabo hari nimero 15 Mugisha Bonner wari uhagararanye na Jihad Bizimana, nimero 4 kapiteni w'ikipe y'u Rwanda Amavubi. Ubwo kandi hafi yabo gatoya hari umugabo witwa Muhire Kevin wari wambaye nimero 11 mu mugongo. Uruhande rwa Gilbert Mugisha nimero 12 ngo wanyuraga ku ruhande rumwe, urundi rucaho George Yakwizera wambara nimero 22 na Nshuti Innocent wambara nimero 19. Abangaba nibo 11 umutoza Frank Tosin yagiriye icyizere cyo kubanza mu kibuga. Ikipe y'igihugu ya Nigeria ubwo nayo umuntu yavuga ko itahindutse cyane ugereranyije n'iyari yakinnye na Benin, kuko Osimhen yongeye abanza hanze barimo ba Iwobi bajya hanze. Ubona uyu mutoza Igor Vran uko yashaka kuyikinisha bavuga ngo Victor Boniface agenda mbyigira ba defanseri, hanyuma nze kuzana ikintu kiri fiti cyitwa Osimhen kize kibashotagura mu minota ya nyuma. Stanley Nwabali umunyezamu wabo yarahari, hanyuma bafite William Trossekong kapitene wala ina ndetse na Semi Ajayi umuntu yavuga ko basa nk'abakinaga defense a 3. Hanyuma ubwo bafitemo abarimo Onyemeachi urambaye nimero 13, Calvin Basse, Wilfried Ndidi ndetse na Dele Bashiru. Ubwo mediane yabo ya Ndidi, Onyemeachi ndetse na Dele Bashiru. Ademola Lukman uruhande rumwe, Chukwueze urundi ruhande na Victor Boniface bakinaga kuri point cyangwa se ku mutwe w'ubusatirizi. Ubwo nibo umutoza Egwaven Augustin yagiriye icyizere cyo kubanza mu kibuga. Ikipe y'igihugu y'u Rwanda birumvikana ikipe yari iri mu rugo itangira umukino ubona ariyo ifite amashagaga yegera izamu, ariko ubona nta gahunda yo kuza gushyira mu izamu bitarakunda. Muri iyo minota 10 baraba bamaze kubonamo koroneri zigera kuri 2, umuntu yavuga ko batangiye mu byo kuri bona bari determination yo ku rwego rwo hejuru. Abafana batari bake muri Amahoro Stadium nabo babafashije gutangira na umurindi wo ku rwego rwo hejuru wo gushimirwa umunsi w'ejo rwose wabonaga ko abafana bari bari inyuma y'ikipe. Ya nuko bashimira ugeranyije n'izi n'inshuro zatambutse, ariko nabwo bitabijya bijana kwija bitarabijana kwija. Actually imifarinire y'abanyarwanda turayizi, arantu bagira nyine umuntu ukabibona ko shaka ko gutereka nange nirebere match bana ndaje mfane mu kanya cyangwa se ugatangira kubumva habayeho axi iremereye. Ni ubwo buri wese yavugaga ati iyi ekipe ya Manuel Calvin Basse ya Bawolaina izanye kigiye gukina ite imbere y'ikipe y'u Rwanda Amavubi tuyitegemo iki aba Demora Lukman basore babihuta baca ku mpande. Uyu Samuel Chukwueze muramuzi, bafite iki bagiye gutanga iki bagiye gutanga challenging anite ku ruhande rw'ikipe y'u Rwanda Amavubi. Ni Nigeria ubwo nayo muri iyo minota yabonye uburyo murabubonye bwa Ademola Lukman wahindiye umupira unyura ku badefenseri b'Amavubi, ariko witwa Samuel Chukwueze ikosa rya riturutse kwa Claude niyo mugabo kwa Claude niyo mugabo ku ruhande rwe yawuteye ubuntu wafata ku kirenge neza ujya hanze. Minota uko izamu kubona ikipe y'u Rwanda Amavubi igerageza ubu ni uburyo bwa Muhire Kevin aze kugera mu minota nka 12 gutyo waje kurekura umupira, ariko ubonaga ari muremure abantu bavuga bati kuki yahise yihutira gushota. Ubwo
ahunga aho bya baye none nkaho Nigeria yinjiye mu mukino itangiye gukontrola murabubona uburyo bwa Victor Boniface umupira binjiranye muri box ubona bagenda bakontrola ariko uburyo defense yari hagaze ndetse n'ukuntu umugabo witwa Fiacre Ntwari yari hagaze babasha gupfubya iyo action umupira usubira muri safe hands cyangwa se mu biganza byiza nyuma gato kuri Colonel Kipe y'u Rwanda nayo yagerageje uburyo umupira mwiza bahinduye kwizama ariko habamo akavuyo kugundagurana urongera usanga Nshuti Innocent abantu benshi baro bamaze no gutekereza ko yari ari muri offside ariko awuteye nabwo defense ya Nigeria irawubroka wabibonaga ko muri iyo minota rwose birashoboka ko igitego cyaboneka binjira mu minota 20 nibwo uyu musore Olaina azikurengura cyane yari ngo uyu mupira ashaka Victor Boniface muri defense ariko babanza guhirika umuntu witwa Manzi Thierry umupira ujya ku mutwe wa Ademola Lukman akize mu rushundura ni Semi Ajayi washyize mu rushundura musifuza aravuga ati habanje kuba mikosa ibyabaye bwa mbere nibyo nabonye byikosa ryakorewe kuri Thierry muhagarare ahangwa abantu batangiye kwikenga bavuga bati Nigeria noneho biragenda bite kuko nyuma gato nanone Ademola Lukman yaje kwisanga arebana n'umunyezamu Fiacre aho ari mu gice cya mbere ariko umupira nyine ntiyabasha kuwushyira ku kirenge neza wisanga ugiye mu maguru nako mu maboko ya Fiacre bwo wabibonaga noneho ko umukino usa nkaho urimo kuba balance nubwo Nigeria yageraga ikakiharira iyo ni minota yarimo pressure nyinshi ku buryo mbere y'iri action yo kurengura niyo mu Claude yabanje gutongana na Samuel Chukwueze musifuza abahereza amakarita bombi abihanangiriza abantu bavuga bati Claude Vonyi karita kuri uyu munota aba basore ba Nigeria ukuntu bagurukiza impande zabo yabacukweze yabademora rukumani ko bahinduranyaga Claude ntare buze gukora kandi kantu nduruzi kavuga ubwo aho nyuma gato muri yo pressure nyinshi ya Nigeria Djihad Bizimana nawe yaje gukurura umuntu bikenewe ubona byari bikenewe rwose byari bikenewe umusifuzi nawe amuhereza ikarita y'umuhondo bw'amakarita y'umuhondo yaramaze kuba abiri mbere y'uko binjira no minota 30 ubona rwose ko Nigeria irimo kubashyira kuri pressure nyinshi uburyo umuntu yavuga bwabonetse bukomeye mu gice cya mbere kuri ikipe y'u Rwanda Amavubi ni umupira wabonetse muri counter-attack abasore defense ya Nigeria yaba Semi Ajayi yaba Trosse Kongo basa nk'abatunguwe n'uburyo umupira uri mutambuka Nshuti Innocent ufite ku kirenge babanza no kwikanga ko habayemo offside urumva defense ya Nigeria yari ihagaze Nshuti arahagarara aritonda imbere ye ku ruhande uwitwa George Yakwizera yari yafunguye amubwira ati mpereza ubona ari nawe wegereye izamu cyane ariko ahitamo kurambura akaguru Nshuti asa nk'ukavinga umupira uragenda uca hejuru gato y'izamu ubwo navuga ko ari nabwo buryo bukomeye wenda kipe y'u Rwanda y'Amavubi yabonye mu gice cya mbere minota y'igice cya mbere iza kurangira nta yindi action ikomeye cyane ku mpande zombi ibonetse bajya kuruka ari ubusa ku busa ariko bamwumva baniruhutsa bavuga bati Nigeria ishobora kuba itarirekura ishobora no kuza gutungurana mu gice cya kabiri iyo minota 15 y'ikiruhuko abarimo Victor Osimhen ndetse na Alexis Wobi na Kelechi Iheanacho bahise baza mu kibuga kwishyushya abantu bavuga bati uyu mutoza Gavin ashobora kuba atanyuzwe n'ubusatirize bwa Boniface birumvikana ko agiye guhita akora impinduka igice cya kabiri cyatangiranye rero ubwo n'impinduka yitwa Victor Osimhen nahita yinjira mu kibuga asimbura Boniface ubona ko barashaka ko ekipe itangira kwataka atangiranye impinduka ebyiri kuko n'uwitwa Moses Simon yahise ajyamo urumva ekipe ya Nigeria itangira igice cya kabiri ubona ishaka kwataka munifite gahunda rwose yo kugera ku izamu inshuro nyinshi ubwo bamwavugaga bati Frank se arareba kuri bench arebe nde ko ubona bigoye niba Nigeria ikoze impinduka mu busatirize wibaza guti ku kipe cy'u Rwanda
hazande uwa mbusatirizi ureba ukabona yo uyu Samuel Gerrit ureba ukabona gitego hariti akaza Didier ukareba Didier wenda nabo ba Ramadan ushobora kuvuga kuti ashobora kujyamo wenda akaba yatanga imbaraga mu buryo buri offensive. Nigeria itangira abona gahunda ya yari ukwataka yewe biranabakundira kuko Osimhen akinjiramo ahisabona uburyo bwa mbere nubwo bahise bamusifura ko yaraririye wabibonaga ko igice cya mbere Thierry yarafashe Victor Boniface na Libera Ange ati wowe wikinire ibyo uyu Boniface ndaza kumwifasha mubibona ko imipira miremire arimo arayimutanga amaduel menshi akaba ari we uyaganya cyangwa se uyatsinda. Aha rero karakandi kazi kaje kuri Thierry noneho byasabye ko nanje mutsinza aba hafi kugira ngo aze kumufasha kuri iki kinyamaswa cyari kinjiyemo cyitwa Victor Osimhen. Aha niho abantu bavugaga bati biraza kugorana ubwo yinjiye mupira wa mbere rwose yakoze Osimhen bati warariliye ikipe y'igihugu ya Nigeria iza kugenda yagerageza uburyo bwinshi mu mukino burimo ubwo kuremera ku mpande zabo kuko babibonaga ko basa nkaho babaye menace cyane ese mu mpande byagenda gute byabafasha bagira amahirwe iyo kugera ku izamu inshuro nyinshi bahareme igitego se kuko ibyo byose byasaga nk'ibishoboka muri iyo minota. Reka tuzo twinjire mu gice cya kabiri neza mukanya nyuma yo gutumika Flash.